Ndashaka kugukunda niyo napfa kubera urukundo Baby nye ndatuje nabonye uwo nshaka rukundo rwanjye Ubaye uwanjye you better make me feel a passe Ikindi inasenye nkavuga ati mana nimara kumera fresh muziki yanjye itangiye gukunda nzivura ikintu kitwa inzara Njye nicara mvuga ati hari imyaka runaka nige numve ko ndiye Sanyu ntago waryaga Daritsaze wa mugabe Wakoze ibikomeye sinabona uko mbivuga wakoze ibikomeye sinabona uko mbivuga sinabona uko mbivuga sinabona uko mbivuga wakoze ibikomeye ari kigari gusura umuhungu wawe ndamarambaga ati ya mama aje kunsura niki nako turi muvugane turavugana mu mwana wana bahise kwa muzana ejo abaramuzanye ubutubwi izina rya je ni Claude Safi duhura bwa mbere nari umwana muri gumaguma twawe muri 2015-16 gutyo bwa mbere mu umuntu Safi rumuzi wowe Safi rero namumenye kubera umwana yaramunyitse yarambwiye ati mama uyu muntu yamfashije none ndagira ngo uyu muntu The Choice Live. The Choice Live monita the cheese and the kumina ice mill. Mezeneza. Mezeneza. Wagon. Wagon. Humusani twagi. Humusani twagi. Ndashaka kugukunda niyo napfa kubera urukundo. Baby nye ndatuje nabonye uwo nshaka rukundo rwanjye Ubaye uwanjye you better make me feel a passe Baby ubaye uwanjye kugeza ku iherezo ry'ubuzima Tiye mon bebe dore uko wangize ubu narafashwe wankoze ku mutima ya Mr. Isha Ayi so bimeze neza ya bimeze neza nari ikimano ikimano cyinshi cyane by the way wambaye neza asante my brother wambaye he cyangwa uriyambika umutsi niyambitse abakesha cyane amafaranga mufite amafaranga bahanze mufite se wamukora iki uririmba gusa ni ukuririmba ikaza nayo amafaranga ah kucyo yisemo no mabara kucyo yisemo no kwambara gutya nashatse nyine amabara ari unique ndavuga de amabara ya mbera Ndayambara impeta nyinshi izafata ku mavuta kari ugafata ku mavuta ubishyizemo ni wowe muntu tuzi ugira impeta wowe ufite n'igisobanuro cyayo cya buri mpeta wowe ko cyo wambaye izo mpeta zose cyanjye naraziguze numva ndazikunze niyo mpamvu zambaye uzi uporopoje umuntu byagenda bite uporopoje umuntu bakakwemera wayishyira harya iyo uporopoje ishyira amana wowe izi baraguporopoza wowe uporopoje nyine You propose nyine nayo mwambika nyine. Ah. Oh, imwambika ndavuga nyine muramubaye ngo mwambira mu propose nyine ndi kurangiza ikibazo. Uramu propose murabanye. Izo wazikuramo? Wabaye mu papungu izo wazikuramo. Oya urumva nge kukwere ko twa dukunda nyine aziko ndi umuhanzi kandi umuhanzi bafite inuza uniqueness yiwe nakomeza ngazambara. Nago zatuma nyine umubano wanje nawe uzamiye ibibazo azanze nk'ubu uramutse ugize ibyago tutarajya ku muziki wa ugize ibyago ugakundana n'umuntu utakunda ibintu by'imiziki wabivamo ntabwo byashoboka kubera iki ntabwo byashoboka kabisa kuko kuvuga ngo ubu uramutse ubonye umusheri udakunda ibiboro by'imiziki aho bati bivemo rwose kugira ngo tukomezanye tubane bivemo wakapinga ahubwo namutegera yihuta cyane yihuta cyane Ejo nini kuvuga ari umuntu kwicaye impande nubwo turi mugaruka nyuma ara komeza wireke hanyuma rero urumeze neza ariko imiziki igezeho kabisa ufite ndirimo cyashya hanze ufite ndirimo cyashya twa ndatuje imiziki yanjye ahantu bigeze ndashima Imana kubera ko ahantu bigeze narahifuzaga mu myaka ashize nkuko tena kano kanya ari ahantu tena nifuza kugera nirimo gutitiriza Imana kugira ngo magere yesha hano biri kano kanya ndashima Imana cyane kabisa kuvuga ngo muri make uri mu bimwe wasengeye ubirimo mbirimo cyane mu byo wasengeye urabifite ni nk'ibyo wasengeye cyane mu byo ufite muntu n'umunye ikintu cya mbere nasengeye to ni uku
kuzaza nkaba muri Kigali nkaba nabasha kuba muri Kigali umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu warayisengeye cyane bivuye ikindi inasengeye nkavuga ati mana nimara kumera fresh muziki yanjye itangiye gukunda nzivura ikintu kitwa inzara nge nicara mvuga ati hari imyaka runaka nige numve ko ndiye sanye ntago waryaga daritsa ziba mugabe iyo ntago waryaga yaryaga ariko byaritsa eh daritsa ku buryo usebye wanyu ngo ntago waryaga ukaza gusaka amafaranga y'ibyo kurya mu muziki ariko ndashimira imana ubu ngubu ndi blessed imana yabwe icyubahiro kabisa ya ubu ngumeze neza meze neza cyane imiziki iragenda sofa ufite indirimbo zingahe hanze indirimbo zose muri rusange ufite izirikodinze ni nyinshi izimaze gusohoka n'ebyiri mu profession ndavuga indirimbo ufite muri rusange zose izirikodinze zarangiye nyine uvuga ngo audio ndazifite n'ubwo nazisohora ariko ndazifite ubu ngubu izo nizeye cyane zirindwi zirikodinze mastering zira masterings urana zifite aho ngaho ndazifite izo ndirimbo zirishye zarangiye inzara yarashize ago je nuna kumwe mbona kinzara yashize yarashize kabisa harya uvuka mu kae karere mvuka irubavu irubavu aya ngatangare urumva nayo impamvu ngatangare irubavu amafaranga abayo imano ziba no taraziva zinzi bigure na taraziva tarazawe zituruka sinzi ukuntu imana yabikoze ariko nanjye niko nakuze numva ko irubavu haba imana nyinshi igwana tara irubavu abakinnyi b'umupira abakinnyi b'amafilime abaririmbyi abakurubate akenshi bakunda kubiruba kuvirwa nabo bagashinjwa akantu ko gukoresha umuti gakondo cyane kubera ko barambuka wowe nakubazanye oya eh oya ayise umero ufite indirimbo hanze ebyiri iyo ni ihe ufite ndatuje n'indi twa for love twagiye kuri ndatuje si dusangire se urangije twagiye kuri for love ya bad naji far away oya sinakura na ilay n'umwana wo mu ngagadi wacabona mo bakanda dila nabandi soba cyangwa ndi hodo ago be your man my to your man be mama nabajama banje bazi ko nabaye ga fotozi murana foto passport zawe when I miss you nera kazi so kwaje oh kwaje you in my heart for sure dali niyo banjana buriga Zaguma fighting for your love. I will stuck on for your love. Yego. Amitayisime. Hanyuma mungu wanje Jay. Ngaragaza ngaragariza umubyeyi hano twiganira utuntu. Mama meze neza? Meze neza. Kuri yawe sinagufasha na irivi. Cyangwa reka muhe. Enda ibi byo bakeya. Iro tuno nibariza me. Meze neza? Meze neza. Cyane. Cyane. Uyu mungu turamuzi. I smell. Mama Ismail. Mama Ismail. Umeze neza? Uri umubyeyi wabyaye ikino gihungu. Iki gisore uri kukibona? Wakimese kiri kuririmba? Ehe, twigendere. Wowe bakwita nde? Tukamushima Imana Marie Claire. Marie Claire. Ukaba nawe uvuka? Uvuka irubavu. Uri irubavu. Ko wowe watangiye kera unabizi ibintu bya hariya? Impano za hariya zituruka. Impano za hariya? Impano ni karimano turazivukana. Unawe uvukanye impano se? Ufite impano wowe? Iyihe? Cyane ndi umuririmbyi. Uraririmba? Ah, enda mikoro mama twagiye. Abajya kwikiriza korone. Wakoze ibikomeye sinabona uko mbivuga. Wakoze ibikomeye. Sinabona uko mbivuga wakoze ibikomeye
Nainze kwa korode yaje gutyo kumba ya yimwe ndaje kureja korode ayisime ya nyitesha. Mama meze neza? Meze neza cyane. Mama meze neza? Tumeze neza. Imvura iragwa. Konje ariko ni bwose. Oya hari n'ubushyushye. Haramaze aba. Iyo bashyushye babana nitabara amazi aba. Aba hari bajya koga. Urumva hari byiza byinshi. Hari kigari gusura umuhungu wawe. Ndamarambaga ati ya mama aje kunsura n'iki nako turi buvugane, turavugana mwana wana bahise kwa muzana ejo. Abara muzanye. Ubutubwiye izina ryaje ni Claude. Ishimwe Claude. Ishimwe. No no yitaranga na mukuru wacu. Neza amazina yobe. Hanyuma rero atabamo. Yubonye isimye. Uramezi. Nabintu urabishima. Rero irabisanze. Nabarabgana. Rero kuna bayambaye. Binabintu urabishima. Uratubwira nk'umubyeyi. Urakora ababyeyi babikomeza bavuga ngo binabintu ngo nanga ari iki n'ibiki ariko ubona no kuri proud imboza n'umwana wawe wambaye neza gutya ikintu wambaye z'ikintu bihenda ah wibona gute kuri akuna meze ira rukira mu wawe akaba yitwa umuhanzi Isimero rero ibingibi nari nzi ko azaba umukinyi ariko ariko kubera impano ye yabaye umuririmbyi arankurikiza ibi rero kubashyiraho drede biranezeza cyane ko mbona umuhungu wanjye akeye ahagaze neza cyane nuwe mama ntunguye uri proud n'imisatsi y'umuhungu wawe uravuga ati ahubwo mama batangiye gusobanuka cyane sahiye ntago bimugira ikirara buri oya ntago byamugira ikirara kuko haraho yavutse hari uburere yahawe yarabukuranye rero nago byamuhindura kuva yaza muri bino bintu by'imiziki akashyira ira mesatsi ntago arahinduka mu myitwarire myifatire aracyakwita kuko abamagara akagufata cyane ntago arahinduka ni wa wundi ishimwe Claude ntajya ahinduka aracyari wa wundi umuco aracyatahakare Oya mama wawe mujye hoja. Oya takari. Oya masaya studios. Oya esimero najya hinduka. Takari. Atahakari. Ye bizira ngo njye gatakari. Buri gihe tuvugana ni mu rugo. Akenje. Iyo atari kuri studio ugahita mbwira kari mu rugo. Nkahita numva nana abantu koko bahari. Abamureza tuye mu hongo ku buryo y'umuhanzi witonda gutya. Twanyuze mu bikomeye. Esimero n'umwana twabanye ndamo ni mfura yanjye. Kuvuga ngo hari ubuzima twanyuzemo turabufatanye. Amfasha kurira barumunabe nange nkajya gushakisha nawe agasigarana na barumunabe akaba nijya nsanze muri ka kazi akamfasha kugira ngo tubone ibitubutse Esimero rero ni umwana mwiza cyane yego utumye ngera kungingo nashakaga ubundi uyu muhungu yavuze ate yakuza ate yari yasi yavuze ate Esimero twabanye namubyariye ku mukamira ahantu bitaga fina naramutwise gira igihe cyo kubyara ngiye kubyara mbyara umwana mwiza cyane ndangije mbwira Imana uhabwa icyubahiro kuko umpaye umwana w'umuhungu mwiza kuko nari naratinze kubyara kubera iki naratinze sinzi impamvu nari naratinze kubyara mabuka akajya mbwira ese nzapfa ntabonye umwuzukuru nange nkamubwira ngo ntegereje kuko kw'Imana ubwo rero naje kubyara Esimero igiye kumpa igiye kingana gute namubyaye hashize imyaka 5 tabyara warashatse giye kubyara rero mbyara umwana mwiza mvuga gikunda cya Esimero nyirakura agiye kumwita izina aramwita ni igisubizo mpaza impaka yamwise na nyirakuru we yamwise igisubizo umwana wavutse rero arakundwa kimara kugera hasi narahembwe cyane kuko nari ntuye mu bagugwe nabonye amata menshi ibyo kujya byari byinshi ndagaraga niyo mubonye ubona ko yamwe mbese Esimero yakuze neza kuko ahantu twe turi ku mukamira narahingaga ni kuvuga ngo yakuzwe arerwa n'amagi na sirirake gusa yego yego kuro ayise yakuze arya sirirake n'amagi gusa akirwa myango ndananutse duya bwango ndananutse murebe nawe ariko yari umusore munini yari umwana mpeka ntiwemere ko ari njye wamubyaye warunanutse wowe cyane yewe nari nanutse cyane
gutya muri mu bisubizo mama ubu rero Yesu yatugiriye neza aho turahagera kwa Yesu yatugiriye neza twihutisha ariko uramubyaye aje igisubizo mu muryango baramwakira urumva bari numva nyirakuru arishimye birakomeza yakuze ati yakuze n'umwana witwara gute bimeze bite yakuze ari umwana ukunda kwiga ngirirwa n'ubuntu yize ku bigo byiza se yaramufashije yiga ku mashuri meza azamuka neza bigeraho yigaga kuri grace y'igisenye ava kuri grace y'igisenye ajya kuri grace ya muhanga niho rero nawe yaje kwigira n'ibintu yumva kunza ibintu byo kuririmba araririmba mbese naho ngaho ngarukiye ayise meze neza eh mbese uri namor meze neza cyane yes mama se uramubona uti cyane ndamubona fresh kandi niriye jambo abwira mama tukiri mu kigano hagati nuko mukunda nuko mukunda cyane kandi arabije arabije ko mukunda cyane aramukunda cyane se nako njumwita sheri ariho ubu yakagukunda rya mama esmero mama vugisha ukuri ariho kugukubwira akagukunda rya ndakubwiza ukuri iteka iyo muhamagaye arambira ma ndagukunda nzakwicazanya nabakomeye ahungu ariko bakunda ko ari kumwe na mama nabo bakunda kubona abashinga bashire baradutinya kuko mukunda aba mama wanyu ayize nawe uradutaye n'umukobwa oya ubwo bwegera ndavugira ngo kugutereta naze ari akaraga uretse mama araza kunyibwira yego rata ariga ariko tukiraho tukiraho twikomereza aza mu bintu by'ubuhanzi wabyakiriye gute kuya kagiye mu buhanzi narabyakiriye cyane kuko ndabikunda numvise ko nubwo atagiye mu ndirimbo za gospel akagiye mu zindi ndirimbo ariko kuko nkunda kuririmba numvise ko ya mpano yayivukanye numvise nta kibazo mu mafuti yagiraga kiri umwana mu ibyiruka rye tuciyemo gatatwirukanka mu ibyiruka rye niki ni aya makosa yakundaga gukora amakosa yakundaga gukora ni kujya koga ku kivu ndo nyine akunda kuba yarakarara oya kujya koga bari kirara umva natsweswa kera twaraziriraga cyane esmero rero ntago yakuza ari umwana mwiza cyane sinabikubwira ngo byemere yakuza ari umwana w'intangarugero ukundwa na buri wese ayo umwana ubyibuke naba naje ntabarira yari abarira aba yari yari yeserera yari amanye so umwana ninde wamwanga atari ari umwana ukundwa na buri wese ngo naza giye kurira yari yari umureba kuva yakuru nigeze kumurakaza ararira urakoze iki yari yatinze gutaha ubu ndamubwira nawe umwana rega ndamubwira ati ntago mbikunda ejo baba nta bintu by'imiyaga ejo kwigira ngo warakoze nabibaho ayi simeze neza azi ko umuntu utarahari imana nabwo ushaka kumva story mama ari kunera yawe twigarukiye kuri ayisimero ayisimero present support nyinshi mama guha yo mu buhanzi bari yihe inama cyane cyane kuko nubundi umubyeyi akenshi ikintu nyamukura guhereza ni inama yabafite n'ubushobozi buri financial akagufasha ariko mu gihe nabwo izo nama ushobora kuzikoresha yaguhereza ukaba wazibonamo ubwo bushobozi wifuza amwita ice man cyangwa se sinwe oya n'umukobwa twiganaga yari yansohoye nyine turimo mama mpamagaye mpita mumuhereza nabwo yari umukunzi wanjye gusurwa nta kibazo kiri mu kubakana ubwo yaba umuhungu aramutse asuwe n'umukobwa nta kibazo kirimo kuba umuhungu wawe asuwe n'umukobwa nta kibazo uramutse ugeze mu rugo ugasanga umuhungu wawe ari kumwe n'umukobwa mu rugo iwe bonyine
watekereza kwera ko uburere yahawe niyo baba bari bombi nta kintu batekereza nakumva ko bari kuganira nta kibazo ukuri ngo urebura mu ngoya mu maso murebe mu maso mba uri murebe uri kumubona wahita uvuga gutyo ko cyane ko ni ko kuri Donc je viens de connaître mon MC Nalera en magaie. Amgira ko ari interview ngiye gukora yo promoting indirimbo yanjye ndatoje. Ko warebye ko ayiganzamo kuririmba cyane ngiye. Noneho mu bisanzwe no kubera ko nuje ahita ambwira ati rero ibo tugiye gukora bino bintu nagurishya. Noneho uririmbe abantu bazabona yuko uririmba kandi bino bintu dukora dekatara y'posting urumva nk'umuntu nka nariyo mba mvuga ni mukuru muri ibi bintu dukora ndavuga ati nshaka kumusuzugura ejo ndi nka za mukino wa support akayenyuma kuko urumva ko yambwiraga yuko nta kibazo ariko ndabikora birarangira mita nitahira ariko nyuma yaho bigisohoka abakunzi banje bagiye banyandikira Instagram kuri WhatsApp bambwira ati ibintu twakubonyemo ntabwo ari byiza ntuzongere ugomba kugira umuntu uzajya kugira inama mu bintu ugiye kujya mu kamanzi kamubaza kakubwira nimba ari byiza kubera ko abanyamakuru ashobora gukoresha ibintu mu rwego rwo kugira ngo abone views biriya bintu rero ngiye kubona bibonye ni scam mu by'ukuri ni scam sinano muri nabyo kabisa Anima ismero tu mumitsi yashize cy'amunyaka yashize n'igize ko amafoto yawe ari muri black and white n'umuntu witwa Safi Madib. Safi ni umuntu ukomeye ku buzima bwanjye ndetse no kuri uru rugendo rw'umuziki. No kuri uru rugendo rw'umuziki nkuko ejo bundi namupostinze mushimira akora repost nabikweretse. Safi duhura bwa mbere n'uwo mwana muri Guma Guma. Twahuye muri 2015-16 gutyo. Hari kuri Nengo ahantu haberaga Guma Guma. Guhura nawe byari ibintu bikomeye kubera ko kugira ngo mwakiragiye ujye guhura n'umuhanzi byabaga ari ibintu bitoroshye kandi icyo gihe Urban Boys yari kuri move irenze cyane. Turahura umubonsa we yanyemerera yuko tuvugana turaganira. Mubwira ko nshaka gukora umuziki kuko icyo gihe numvaganye kwiga nyine ntabwo byari bimeze neza tu. Ndavuga ati njyewe nshaka gukora umuziki kuko muri icyo gihe hari apeti bakoraga neza bitwaga ba Benzo, bitwa ba Babu bakoraga umuziki urumva icyo gihe niho ba. Icyo gihe nanjye narabireba nkavuga ati se why not nanjye 2000 nabiririmba kuko kuri iyo myaka nari nzi kuririmba biri legit kabisa. Ndabimusobanurira arambwira ati noneho twagiranye njyewe buri nimba iyo mpuye n'umuntu nkunda kandi nzi ko ari cyo yamfasha musaba iminota hafi nk'itanu yo kuganira nkamubaza ko ibi bintu nyine akora nyine uburyo yabigezemo naramuganije maze kumuganiza mubwira yuko nyine ko nshaka kuba umuhanzi arambwira ati se kwiga byo bimeje bite ndamubwira ati njyewe kwiga ndumva nshaka gukora umuziki kuko kwiga nabyo ndi kubona bitoroshye
arambwiye ati se ko n'umuziki bitoroshye kwerekije icyo gihe nk'umwana wabonaga ko nyine umuziki uratubona abantu bagufasha bakatukora bikagenda neza nkuko twabonaga ababo babikoraga bikaba success nti uwe nonaza kumbwiye ati rero aba babo bubona bakora umuziki bafite family support kandi baraniga ikintu kiriho nuko amanzuka amanzuka arangiza kwiga primaire ukayirangiza secondaire ukayirangiza hama none ukazabona gukora umuziki nyuma icyo gihe ndabyibuka ya minoti enye z'ibihumbi bitanu minoti enye z'ibihumbi n'ibihumbi makumyabiri ibihumbi makumyabiri byo mwakiragiye ari amafaranga menshi kuri njye yo nk'ibisanzwe rero koko njyewe nabaga nafatishije amafaranga nabaga ngomba kwita nibuka kwini wanjye tu akimara kuma veni icyo gihe nari mfite utubazo two gususha mpita njya ku ishuri ndishyuramo makeya ndasigaye nanjye ndishimisha nk'umwana nyine njya kurya amandazi naguzemo nk'ibiro cumi by'ibirayi safi rero namumenye kubera umwana yaramunyeretse arangiza ati mama uyu muntu yamfashije none ndagira ngo uyu muntu amukwereka aramunyereka ariko ndagira amubwira ngo safi uzamwongerere yarakoze yagize neza nawe imana izamuha umugisha kandi izamwagurire imbago iyo magambo nkata tubwira safi safi ndamukunda ndamukunda cyane abyumva hari ko mukunda kandi imana izamugire neza byinshi afite izamwongere ngo gufasha ayisi mungu wawe ayisi byaje kurangira aho ngaho na safi byaje kurangira koko naramaze gususha mpita ngira amahirwe mpita ntsinda mpita njya kwiga nkomeza kwiga biza kurangiza kujya kurangiza nawe aribwo ari kujya hanze ariko ubu ngubu turacyavugana nta kibazo kandi ukaba nta kintu kindi aragufasha bijyanye n'umuziki cyangwa se na kariyeri ubungubu se ufite support cyangwa se management ubungubu ni ugushakisha ariko hari umuntu kuri project yitwa ndatuje wari wanyemereye kunshutingira video anakora audio ubungubu ndavuga ko ari we wamfashe kugira ngo iyi ndatuje igere hanze ubungubu nyine ndimo gukomeza nyine kureba yuko nabona uburyo nkora indi video kugira ngo nkomeze njye kuri move nk'iy'abandi icyo namubwira ni uko nyine too much respect much respect ibyo yakoze nyine we ashobora kuba yarabikoze azi ko anguriye nka fanta cyangwa se anguriye nk'ikindi kintu ariko kubera njye ubwenge nari mfite mu byo yankoreye nabibyajemo umusaruro kandi kuba nicaye hano kano kanya ko muri icyo gihe naza kwiga urumva ntabwo nakabaye nicaye hano kano kanya urumva ni umugisha ndamushima cyane kandi imana izakomeza umugisha nawe mu byo ukora byose kabisa mani ikomeze umugisha witwa Safi Madiba ndetse n'aho ari hose mani ikomeze kumushyira byinshi mu biganza bye ufasha abantu kubera ko urumva gusa kuri ubu makumyabiri bya cumi na gatanu w'ababyeyi we tugiye amafaranga yabona ni gutyo gusa ntabwo kuyabona byari byoroshye makumyabiri na bitatu hanyuma se hariya ibibafu bimeze neza bimeze bimeze bite impano zimeze bite urabona ko bimeze bite impano zirimo ziragenda zikora gake gake uhereye hariya kwa korote hanyuma korote isi perezida imana uri kubera mama wawe abandi ntabwo baba bashyigikiye abandi ntabwo cyashyizeho imisatsi wowe mama muri kumwe nayo magambo wabwira mama wanjye ni uko ndamukunda arabizi kandi ndimo guharanira kuzamwereka ibyiza atigeze abona mu buzima bwe yatubwiye tubamusezeranyije kuzamucazanya n'abakomeye iyo nzira yo kugera kuri ibyo bintu byo kumucazanya n'abakomeye wigeze ndimo gukontana niyo ndimo kandi ndizera ko imbere ari heza kubera imana nawe ufite ese inspiration ya bana boy mama wanjye tugomba kuba turi ku mwana wa sito ni ukubera yuko hari byinshi nyirimo gukurikirana nawe arimo gukurikirana ariko tugomba kuzagira umurongo uhuje
umunsi runaka. Yes. Hanyuma twite dukubita no kandi karimo gakiye gakiye. Ha karimo uragira uhimbira mamasa. Cyangwa abavyi. Eh nzayirimba yera sotse. Ariko rese. Eh. Dutema kandi karimo basa. Siwa. Ndemunyi bari yo. Kujya ngore ndiga na mutu kuzi gutana Uragana geza putu kangukiri Iyala watumye niga gukunda Isha uru rukundo nge mbona rudasanzwe rudasanzwe we baby I will love you till I die you take me baby over now ndinshaka mu bwingi bwanjye baby nyenda tuze nabonye wacaka rukundo rwanjye Tie mon bébé, de l'ouvre en disé, ou bon à la fâche, que, ou à mon secours, mon timaïa, ah ah, Mista Isa. Mista Isa, tiens, c'est un peu de la merde. Mais c'est ça? Mais c'est ça, c'est ça. Ariko very soon muraje mu bone kabaye ya kabaye ugiye kwa ngo waje ndi mu any time nawe je ndiri mu cyashya from now yo ntebatubaruta mom
amagambo atatu dusoza mu byasho kwatura ku mwana wari ku muhanzi cyangwa se muri no indasi nayahe amagambo atatu sho kwatura ku mwana wawe ugiye muri ubuhanzi azagira umugisha uturuka ku mana azabya ukugana agiye mu muziki hanyuma imana izamwagurira amagambo atatu umwana akeneye cyangwa se umuhanzi akeneye muri izo muziki nyarwanda kuko yaturirwaho naya urebye umuntu wese yifuza kwaturirwaho ibyiza nanjye nifuje kwaturirwaho ibyiza amagambo atatu nyine ayo meza atatu ibyiza byose bibaho imana izahimirize ariko afite indirimbo nziza ebyiri hanze dutemo harya sheni yawe ni gito gute ni Icemelo digital platform ni Icemelo kabisa not Icemelo ni Icemelo dusoza umugi no kuturimbira ibintu bitatu cyangwa ibintu bitatu wasaba industry cyangwa se muri mu industry wende kuri icyo kibazo maje ikibazo cyiza ariko nta kintu ufite cyo gusaba industry kubera yuko ndacyayishaka kuyinjiramo ntabwo ndabivamo umuntu nyine ku buryo nagira ikintu nsaba industry ikindi warumbaje ikindi cya kabiri nyine waje ikintu wifuza nyine wasaba industry ubwo wumva industry nsaba yavanga inzangano zirimo iki n'iki urumva buri wese afite ikintu yasaba iyo sosiyete agiye ubwo ntacyo ufite kubera ko ari urwo rwango ntabwo ndarugirirwa urumva rero bikunze muri iwacu nazajya kuharirimbira bikunze hanyuma tushyiraho ngo bamugane iwacu abibanza tuba ari gukubita cyane irubu maze nk'imyaka itatu nari ntagera kubera yuko njye nyiranyiza high school nari sinza KGL kwihiringa urumva byansaba ko njya muri research kuri abe mama ndagushimiye cyane ko wemeye ko umuhungu wawe tuzana muri mu kiganiro kandi karimo usanga uzi ko mu myidagaduro wadukubita nana ka isimero uzi karimo wagerageza ayi si gutaka karimo kanyuma udusezerere imbaraka imana imbaraka kandi imbaraka abantu bakora gushimira muzanye ngo tuzaze wadutamo ndakomeza mbahereze ndatuje kubera yuko niyo ya ndimo ngena asoje ubu ngubu kabisa yibutsa ko nta handi hantu ushobora gutuma imodoka muri kino gihugu cy'u Rwanda ubu bayi wanjye you better make me feel la passe ciao ciao the choice live